ndabasohoje mwese mwakunze gukurikirana ibiganiro bya Genoma Media. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ibiganiro bitwika kandi biryoheye amatwi kandi bifite ireme. Icyo usabwa hano ku Genoma Media ni ukanda subscribe, ubundi ukarushaho kuzaguma kuryoherwa n'ibiganiro tugukorera, haba ari mu byidagaduro, muri siporo, mu bahanzi, mu byamamare ndetse n'abandi bose wifuza. Uwo wifuza uwo ari wese, icyo usabwa ni ukutwohereza muri comment nigende ndashaka ko muzambwira kuri uyu muntu uwicyo twagukora, nta kindi ni ugusacinga bimwe mu bintu byihariye afite azwiho, ubundi wicyo tugakorera imizigo ubundi tukatwika hano ku Genoma Media. Rero icyo tukwifuriza ni ukuzahirwa n'umwaka wa 2023 uzababere umwaka w'amata n'ubuki, kandi imipango yanyu yose izababere iyishya n'ihirwe, ibyo mukora byose biryohere. Kandi nize neza ko tuzabasabira no ku Mana Data umuremyi w'ijuru n'isi wohereje umwana wawe ku isi ngo aze aducungure, ko azabibafashamo. Ibyo ndabyizeye cyane. Uwizeye umwana w'umuntu, uwizeye umwana w'Imana, uwizeye Data ushobora byose, ntabwo umupangwe wahinyurwa. Hananga ku Genoma Media rero tugiye kumanukurira turebe ese hagati ya Kate Bashabe na Mbabazi Shadi ya Shadibu ninde muri bo, ninde ukaze kurusha undi, ninde urenze undi? Ese wowe wabuze ari inde urenze? Ese Shadi ya Mbabazi aka Shadibu, ese Kate Bashabe aka KTP nindurenze, nindukaze kurusha undi? Wowe icyo usabwa ni ukuntega amatwi, ubundi nkabakumanukira. Mbabazi Shadia bombi ni abasirayi kwini, bombi batunzwe n'imbuga nkoranyambaga n'andi ba business azishamikiye, nko kwamamariza abantu mu bikorwa runaka kubera hiti bafite. Bombi bakoresha social media cyane nk'inzira imwe rukumbi ibafasha kugeza ibyifuzo byabo aho bashaka kubigeza. Bombi kandi bafite abafollowers benshi. Bombi muri make barakurikirana. Duhere kuri Mbabazi Shadia Shadibu, afite abafollowers barenga miliyoni kuri Instagram, akaba akurikiranwa cyane, niwe munyarwandakazi wa mbere ukurikiranwa ku mbuga nkoranyambaga. Ikindi kandi akunda gukoresha Instagram cyane, ariyo akunze no gukuraho amafaranga menshi cyane kubera abantu akunze kuhamamarizaho, ndetse kandi akunze gukura amafaranga mu makripe y'indirimbo z'abahanzi benshi cyane. Dore ko nakubwira ko indirimbo bita Akinyuma ya Bruce Melody na munyarwanda izina utarayikunze, uriya mukobwa uba wikoresha ibintu biriya byose no bita Shadibu, amafaranga yo arayasarura. Muribuka indirimbo bita Helena ya Platinipi, Shadibu niwe wayikozemo. Muribuka ikinyobwa bita Broker yacyamamazaga hamwe na Bruce Melody, ari no haje kuza gukurwa inkuru yuko Shadibu na Bruce Melody baba byumva kimwe. Muribuka ibindi bintu byinshi cyane, aho yamamaza ibintu byinshi ntarondoye. Wowe ubasha kumukurikirana kuri Instagram, wabasha kubikurikirana. Mbehe ni umutwitsi, ni ruhitinzi, ashobora kuba afite igitangaza makuru agendana muri telefone yiwe. Tugarutse kuri Kate Bashabe, de Kate, de Queen, de Rio Hasa, de Rio Queen, rutwitsi muzi, de Kate nawe afite abafollowers bakabaka mu 170,000 kuri Instagram. Muri make nawe arakurikiranwa cyane. Ikindi utamenye kuri Kate Bashabe nuko ari umwanditsi w'indirimbo. Hari indirimbo bita You and I, ni collab ya collaborating abantu benshi, aho ye yanditse agahuza abahanzi ndetse akanayiririmbamo. Harimo umuhanzi nyakwigendera Bravani ndetse n'abandi benshi. Wowe ushaka kuyimenya wanyarukira kuri YouTube channel kandi kama You and I by Kate Bashabe, ndabizi wahita uyibona. Ikindi kandi Kate Bashabe nawe akunze gukora amafaranga menshi mu kwamamariza abantu benshi batandukanye, dore ko bose ari abahitinze kuri Instagram, nawe aramamaza cyane, dore ko yari mu minsi yashize yamamariza uruganda rwa Nike, aho yari yahawe linki n'umukinnyi w'icyamamare Sadio Mane. Aba bombi ni abahitinze nyaboneka, barakunzwe, barakurikiranwa cyane, kandi nta n'umwe uzi umurimo nyakuri baba bakora w'amaboko, keretse gufata telefone bakarya serifi, bagahereza umuntu akabafotora cyangwa bagatanga amafaranga ku bakameramani bakabafotora.
aba bombi bahuriye ku cyita rusange kimwe, ni Abanyarwandakazi bakunda kuryoshya, bakunda gusohoka, akenshi baba bari hanze y'igihugu, ariko ntiwamenya amafaranga bakoresha aho bayakura, niba bayakura bagabo simbizi, ariko ikizima ni uko bose ni abahitinze kazi kandi bafite byinshi bagezeho babikuye mu gupostinga cyangwa se mu gukoresha imbuga nkoranyambaga kwabo. Icyo nakubwira cyo Shadi, icyo atandukanye na Kate Bashabe, ni uko we ari umubyeyi w'abana babiri b'abakobwa, uwo bita Kaze na Keza, ni umumama. Ariko Deketi aracyari umukobwa w'imyaka ikabakaba muri 30, bose barangana na Shadibu, afite imyaka 30 gusa, ni uko umwe ari umubyeyi undi atari umubyeyi. Wecye nakubwira cyo ni ukuguma gukirana Inuma Media, ubundi ukabasha gutwika kumenya amakuru menshi atandukanye y'ibyamamare bitwika. Ese wowe hagati ya Keti na Shadibu wemera nde? Ese ubona ari nde utwika? Icyo nakubwira nta kindi ni ukwandika muri komenti kavuga ati uyarakaze kurusha undi, uyarenze undi. Shadibu yavuzwe mu rukundo cyane na Diamond Platinum, Davido ndetse n'abandi benshi cyane, naho Keti Bashabe inkuru z'urukundo ntizikunda kujya hanze cyane, gusa bizwi ko nawe yakundanye na Sadio Mane. Ikindi kandi azwiho ko akundana n'abantu bakomeye cyane. Icyo usabwa nta kindi hano kunywa Media ni ukanda subscribe, ubundi tukarushaho kukugezaho ibiganiro bitwika binogeye amatwi, kuryana n'ikindi kizongera kugucika. Hano kunywa Media tukwifurije umwaka mushya muhira we na 2023 uzakubera umwaka w'amata n'ubukiwe n'umuryango wawe. Wowe wakanze subscribe, wowe utarayikanda, icyo usabwa nta kindi ni ukuyikanda, ubundi natwe tukarushaho kubona ikizatuma tugaruka gukorera ibiganiro. Mudakanze subscribe, ubuzima bwarushaho kubiha ka motivation kabura. Wowe nta kindi, ese urifuza ko ari winde wundi twazagukoreraho mu kiganiro cyacu gitaha? Wowe bisige muri comment icyo usabye tuzakigukorera. Nta kindi, ciao ciao. Ni Inuma Imasurumenera, umuhungu wanyu mu ijwi rutuje, kandi muri kumva ko ahantu mba ndi haba hari amahumbezi. Ciao ciao, ndabakunda cyane, mukoreshe ya hano kunywa Media.